nongeye kuba ikaze kuri TV Technicon RW. Uyu mugoroba kuri iki gicamunsi tugiye kurebera hamwe transmission gearbox ya helicopter. Ndakomeza nyine kujya nasobanura ibice bigize helicopter. Umunsi twagize umugisha kubera ko gearbox twayikuyemo kubera ko hari akazi tugomba gukora hejuru hariya mu gihe cya inspection. Noneho rero nibwo mbonye akanya ko kugira ngo mbasobanurire n'ibigize iyi gearbox tureba, niyo bita transmission mu gifaransa, so mu cyongereza sorry, transmission ni nka boîte de vitesse, boîte de vitesse. Hanyuma aha hejuru ahangaha niho bafunga igitwe cyayo ariyo bita main rotor hub. Ni hijya hari indi gearbox iri hariya hepfo uko mubireba, ndi bugerageze kuyifungura kugira ngo mbereke uko umutwe wayo ubufunze. Tugarutse ahangaha rero iyi gearbox irukwayo, ibindi byose biriho uretse icyo bita hub ariyo ifataho imipanga y'akajugujugu. Mbibutse ko iyi gearbox ari y'indege ya helicopter yo mu bwoko bwa Augusta Westland 119. Ubwo rero mpereye hejuru ngiye gusobanura. Iyi ngiyi bayita mast. Mast iyi ngiyi ubwo ndagerageza kuvuga mu cyongereza kubera ko ntaga amagambo nayabona mu kinyarwanda, ariko what I'm gonna try to say, I'm gonna just explain in English, and then the same time I will try to explain as much as I can in Kinyarwanda. So this component is called the mast. That's where everything is assembled to. Icyo mvuga rero, iyi mast niyo ifashe gearbox, noneho niyo isohoka hejuru ijya ku icyo bita hub aho imipanga ifashe. This component is called swash plate. Iyi ngiyi yo hejuru yitwa swash plate, noneho iki gipande cyo hejuru nicyo bita rotary swash plate. Iyi ngiyi ikitwa stationary swash plate, kuko swash plate nyine urumva nuko iteye, ifite ibipande bibiri. Hari ikikaraga, iki gipande kirikaraga, murabibona ko kikaraga. Hanyuma iki cyo hasi cyo kirafashe kuko gifashe no kuri za servo n'ibiti. So nkomeje kumanuka hasi, hari iyi ngiyi, iyi part iri hano bayita non rotating scissor, kuko hari iyo bita rotating scissor iri hejuru ariko ntabwo ifunzeho hano. Iyi ngiyi ituma iyi swash plate assembly itazenguruka ngo ijyane n'umutwe, kuko iyo hejuru iri rotary ifunze kuri hub bifashishije za pitch rings. So nukuvuga ko iyi ngiyi iramutse idahari swash plate ishobora kwikaraga. Obviously na za servo zirayifata, ariko bongeraho n'iyi ntuza n'iyi non rotating scissor kugira ngo iyifatire hamwe, kuko akazi kayo ubundi iyo umupilote akoze input bajyane nasobanuye ejo kuri za flight controls, servo irazamuka, yazamuka, noneho icyo ikora n'iki swash plate cyo ushaka no kugira ngo itange input ijya hejuru. Nukuvuga ko iyo servo zigeze gutya zikasohoka mbese zikarambuka, urumva zikaba extended, nukuvuga ko iyi swash plate ikora muvoma yo kujya hejuru no hasi, ikora muvoma yo kujya hejuru no hasi. What it does is just up and down, niyo muvoma. That is a movement which is required there, but you don't want the swash plate to move, to rotate, kubera ko irotatinze kuko hari the rigid component ziconnectinzeho ishobora kuzangiza. So noneho ngarutse hano rero, iyi ngiyi niyo bita servo actuator za hydraulic. Hari eshatu dufite hano. Hari iyi ngiyi kuko zifite amaposition kuri indege, iriya iri muri position bita red servo, main rotor servo ariko red. Noneho iyi ngiyi main rotor servo ya blue, kuko zigiye zifite amaposition kugira ngo utazivanga, buri yose ifite aho ifungwa bitewe na position irimo na angle irimo. Hari iyi ngiyi noneho ya yellow, urabona ko ifite sticker ya yellow iri hariya. Iyi ngiyi bayita yellow ariko ifite na part number yayo, kuko iyi ngiyi irangizwa n'125.
iyi ngiyi y'ubururu irangizwa n'umubare w'ijana na makumyabiri na gatandatu. Hanyuma dukomeje iyo hirya niyo red silver, murabireba hariho sticker y'umutuku, hanyuma ikaba ari irangizwa n'umubare w'ijana na makumyabiri na kane. Ubwo automatically bita bikubwira position irimo. Noneho no kuri casing ya ntuza ya gearbox naho bagerageza gushyiraho ayo mabara kugira ngo umutekinisiye uzayinstara atazibeshya. Urabona ko hano hari ibara ry'ubururu, iyi servo nayo ifite sticker y'ubururu, so iyi ngiyi igomba kuza muri position yo hagati. Iyi ngiyi nayo ifite ibara ry'umutuku, ni ukuvuga ko hari akandi gastika kari inyuma yayo hariya kakwereka exactly aho ugomba kwishyira, kuko uko izi fittings za hydraulics lines zimeze zihagaze ku buryo udashobora kuzana indi servo ngo ijye muri position. So ni ukuvuga ko hano hagomba kujya servo ya red, hari hakajya ubururu, hari hakajya umuhondo hirya. So ngarutse kuri iyi ntuza, ubwo ikibazo cya servo ndakirangije. Dufite noneho hydraulic system, dufite pompe ya mbere na pompe ya kabiri. Pump number 1 na pump number 2 nizo zisupplyinga system number 1 na system number 2. Izi ngizi ahangaha bahita manifold, mwarebye neza niho amapipe yose afatiye. Ahangaha mbega ni nkaho ni nk'ikigega kigaburira, ni ukuvuga ko pompe zirazamura zigashyira hano kuri manifold noneho igakwiza hirya no hino, kuko izi servo zose zifite number 1 na number 2. Number 2 kuko nyine ni dual servo. Urabona ko zifite ibice bibiri bijya kumera kimwe, urumva ibice bibiri bijya kumera kimwe. Hano n'ahangaha bimeze kimwe. Niyo mpamvu rero igituma bikoze gutya ni ukugira ngo iyo habaye ikibazo imwe uruhande rumwe rukaba